Testosterone ni umusemburo ufite akamaro gakomeye ku buzima bw'umuntu. Ugena imikurire y'imyanya ndangagitsina y'umwana uri mu nda ya nyina, yamara kuvuka ugahagarara gukora, ukazasubukura imirimo yawo mu bugimbi, ari nabwo utangira gufasha mu ikorwa ry'amatembabuzi abamo intangangabo cyangwa se sperme. Kimwe n'indi misemburo, testosterone ifite inshingano zo kugena imikorere y'ibibera mu mubiri. Niyo mpamvu uyu musemburo wifashishwa n'umubiri mu kongera ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ku bagabo no ku bagore, kugira ibigango bya kigabo, uburemere bw'amagufwa ndetse n'ikorwa ry'insoro zitukura z'amaraso. Umusemburo wa testosterone ugomba kuba uri ku rugero rukwiriye mu mubiri kugira ngo ugere ku ntego zawo. Iyo uri ku rugero ruri hejuru cyangwa se ruri hasi, bishobora gutera imikorere mibi y'ibice bitandukanye by'umubiri. Cyokora ntibikunze kubaho ko umugabo agira urugero ruri hejuru ku buryo budasanzwe, ahubwo usanga hari abagabo bagira testosterone iri hasi bishobora gutera ingaruka zikurikira: hari ukugabanuka k'ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, kugira amatembabuzi abamo intangangabo cyangwa se sperme nkeya cyane. Bishobora kandi kugabanya ubushobozi bwo gutera inda no kuzana amabere nubwo ataba manini nk'ay'abagore. Hari izindi ngaruka zishamikira kuri izi, nko gutakaza umusatsi, kugabanuka kw'imikaya, kwiyongera cyane kw'ibinure, guhorana intege nke no gusinzira nabi. Hari izindi ngaruka zisumbuyeho zibaho mu gihe testosterone yabaye nke ku rugero rukabije, nko kurwara indwara yo kuvunguka kw'amagufwa, guhindagurika kw'amarangamutima bigaragazwa n'uko igihe kimwe umuntu aba yishimye ubundi akababara cyane, ndetse no kugabanuka k'udusabo tw'intangangabo. Ku mugore, iyo urugero rwa testosterone ruri hejuru, bishobora gutuma azana uruhara, ijwi rikaba rinini nk'iry'abagabo, ukwezi kw'imihango kugahindagurika cyane, amabere akaba mato cyane, akagira amavuta menshi mu ruhu, nayo akaba yamuzanira ibiheri byo mu maso aribyo bita ibishishi, kugira ubwanwa ndetse no kugira imiterere nk'iy'abagabo. Iyo kwa muganga basanze iri ku rugero ruri hasi cyane, hari uburyo bwo kuyongera. Muri bwo hari uguhabwa inyongera za testosterone no kuyiterwa. Ubundi buryo bwo kongera uyu musemburo ni ubwa kamere. Muri bwo hari ukugabanya ibiro, kuko ubushakashatsi bwagaragaje ko abagabo bafite ibiro by'umurengera aribo bakunze kugira urugero rwa testosterone ruri hasi. Ikindi ni ukugabanya ingano y'isukari umuntu afata, bitewe n'uko isukari nyinshi mu maraso igabanya umusemburo wa testosterone mu mubiri ku rugero rungana na 25%. Gukora siporo ni bumwe mu buryo bwizewe kandi bwihuta bwo kongera umusemburo wa testosterone, cyane cyane gukora siporo zikomeza imikaya nko guterura cyangwa se gukora izindi zikoresha imbaraga nyinshi. Iyi nkuru twayiteguye twifashishije ikinyamakuru topsante.com.